Cy'uyu mukino, Radio 1 91.1 FM. Kabisa, zamuka neza Yusuf Sabal, chupa sana muri center, ashaka Mohamed Habib Diarra wa Strasbourg, tanga pasi, ataka agapira neza, sunika Imara, ariko Imara arayitakaza. Imara ifitwe na Mangwende Meti Kagere kuri Imara, itanga nabi. Bafite pressure, bafite akantu ko gutakaza imipira. Ugize chance wonye umupira uri gukina Senegal ushaka kuwutakaza, ubundi rero ni amabara. Tinyeresi hari. Ni amabara kabisa. Taramu hariya. Eh? Ni kwigana inoti ku manywa y'ihangu. Kina neza na Paris Mendy, Fertile Dipi atanga pasi kwa Idrissa Gana Gueye, tic tac hariya na Pape Matarsal, subiza na Paris Mendy, Ouverture Dipi afungura ikibuga kwa Abdou Diarra Rakadi. Inoti 10, atanga passe transversale croisée, bien joué. Nice play, amortisse umupira neza Yusuf Sabal, sunika passe ouverture Dipi kwa Pape Matarsal. Uyu musore Mubaya Yusuf Sabal, uyu musore Chaje Hector Bellerin Yusuf Sabal. Ikina ya nyuma shampiyona yavuze ati garagaza hariya. Pape Matarsal atanga pase, reka tuye musore ikipe ya Metz. Attention, yanamanutse ariko Tottenham Hotspur izamutanga ahandi nitamukinisha. Kina neza, attention, Fode Ballo-Touré, sunika pase, attention, Ismail Assal, attention muri couloir, hindura cross hariya, ni kona, kona Senegal hariya, Les Lions de la Teranga. Bazatuma hano abakinnyi bazatuma nganira nabo bazi ukuntu biyumvaga, kuko iminota 10 ya mbere ubwayo iratanga message iremereye cyane, iratanga message iremereye cyane. Ntumbaze umunyezamu ikipe y'igihugu ya Senegal ngo yambate, kuko ntabyo nabonye, nta kipe yigeze ihagera. Aya ni utinyera. Aya katari ya kona. Katire kona igiye guterwa na Pape Matarsal Ibrahim, sore ukinira ikipe ya Metz ni Spurs of Tottenham. Bazamutse ba Sadio Mane yayikaze imbere. Ageze Michel. Umupira ujyanze hariya, hindura kona neza Pape Matarsal, shaka ku mitwe y'abasore ba Senegal hariya. Ouverture du pied à droite, Sadio Mane mu bakinnyi babiri barimo barangara basazama Fred, umusore w'umunyasenegal, ariko umupira uca mu masoso y'izamu, uragenda urengera hakurya iriya. Amavubi barimo bayasaka muri iyi minota, batitonze bashaka kurya nyavano. Aya biraza gusaba agatuza karemeye cyane ku basore k'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Iyi minota 10 ya mbere y'umukino ifite message iremereye cyane itanze, attention, ifite message iremereye cyane imaze gutanga. Abasore b'Abanyasenegali nta mbabazi na nkeya bafite. Mbibutse, iyi ni match ya kabiri bagiye gukina kuri ino stade. Cyane. Ni gute bakamera gutakaza match ya kabiri bagiye gukina kuri iyi stade? Ntibaho ubona amakipe nk'atanu ya mbere agomba kuza angana epo, aba agomba kuza akajya agenda arimburwa abonye uko byagenda kose. U Rwanda kujyana kuri match ya kabiri mugomba kuzabara iyi nkuru uko byagenda kose imbere ya Senegal. Ntawe utakwifuza intsinzi, ariko ni agatuza. Ni agatuza kabisa. Bakina neza karitu kuri Bari, zamuka neza uyu musore ikipe ya Napoli, kapiteni wa Senegal, hereze Yusuf Sabal, tanga pasi, arashaka umutaramu, reka turebe, ni karitu kuri Bari, tanga pasi kuri Idrissa Gana Gueye, zamuka neza Gueye, Gueye sunika pasi gato cyane, byinshi, shaka umutaramu Fode Ballo-Touré, Fado atanga pasi, reka turebe Ismail Assal, yipasa muremure, arafata Sadio Mane, ariko arababa ikaria sora umugware Omar, pira arongera arawukina. Tansi hano nakwigana inoti ya bya. Aha ntureka mubwize ukuri. Ah, birakomeye. Reka turebe Ismail Assal hariya baba. Aha ni hano. Sunika pasi hariya. Ngo inkuru uwariraye. Fode Ballo-Touré cross ari imbere za muri batatu. Reprise! Ishoti ariko umupira uca hanze. Aha ni hahandi bakubwira bati inkuru ibara uwayiraye, nabo kuri benshi ubwabo batangiye kumirwa, ubwoba bwabishe kabisa. Aya iracyari Radio 1 91.1 FM. Ibitekerezo byanyu ndamureba Aisha aryamye kuri Senegal. Haje niba ari umunyasenegal, birashoboka cyane. Mbega Baryiyonza, nishimiye kongera kukumva, nari narakubuze. Yitwa Manzi Justin, ndahari kandi mpari wese. TV1 muri abagabo cyane, yitwa Tumugane. Aya. Wabitaremo ingabo nziza ugatinda bakurikiranye cyane, ndetse na Semigabo Janvier gatudusoreza abatarama aho ngaho, harimo na Kanyamahanga Jean Claude Kanyizo. Kanyizo. Kanyization, ariko ko mperuka yitwa Kanyamahanga Jean Claude uyu ni Attention, abamaramo indra cross ari imbere za ya baba baba, biranga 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 biranga. Uyu musore Atari Rafael Yorke, Fatima Ali Baba Karagicenga, umutaramu Yusuf Sabal agaruriramo neza umutaramu ari Idrissa Gana Gueye, awusunikira Met Kagere MK14. Banze kubona se. Ntabwo reza kora hano. Biraza gusa umuntu ufite umutima ukomeye akena kari kona. Ntabwo ari kona. Jean Jacques Ndara. Ntabwo ari kona. Jizura yamini yaravuga ati have have. Uratwibye. Iyo ntabwo ari kona rwose. Jean Jacques Ndara aramamagara avuga ati ninjye usifura naguha ikarita ubutaha utuza. Haya. Musifuzi w'umukongomani. Musifuzi w'umukongomani w'umuzayirwa. Uri gusifa imaci y'ikipe y'igihugu Amavubi n'ikipe y'igihugu ya Senegal. Yari tumaze kuba 15 y'umukino. Iracyari ku mpande zombi. Kabisa. Kona wifashe. Sadio Mane barayimuhereza asunika pase kushinete muri senta akora neza byinshwe. Defense iri vigila ndetse MK14 Kagere. Ball striker yagarutse hano gukina umupira Fode Baroture wagarutse muri couverture zamuka neza attention sanga Ismail Hassan arakwita attention n'abagize umupira avuguta umuti yarimira umutaramu muri couloir ariko umupira byinshwe funga neza hariya couloir pira arawirengereza Ismail Hassan.